None se nta mafaranga ufite ku ikarita? Simbizi, harya babireba bati. None se wari washyizeho angahe? Ninashyizeho 1000. Ibyo ari byo byose ntabwo habura kugeza kwa Nayinzira. Ngwino nkwereka aho bazitegera, nanjye niho ndimo njya. Nawe niho ugiye se? Siho neza, ariko nanjye niho mviramo. Nahise nicinya icyara, ariko nkomeza gusaba Imana ngo imfashe uwo mubikira nyihere nimero ye maze njye muvugisha. Nta bantu bari muri iyo modoka. Twese twinjira, yicara ku ntebe itariho umuntu, nanjye mwicara iruhande. Izo modoka zigira intebe ziba zifite imyanya ibiri ibiri, ubwo rero nta wundi muntu wari kutuvundira. Nari nigize nk'umuntu utazi aho, araranganya amaso nk'uwatangajwe n'ibyo ndeba, ku buryo uwambonaga wese yahitaga atekereza ko ari ubwa mbere ageze i Kigali. Yagize aho arambaza ati: Harya wari uturutse he? Mvuye mu karere ka Gatsibo, mu murenge wa Mukarange. Mbabwije ukuri, nta nubwo uwo murenge nzi ko uri muri ako karere. Uwo mukobwa rero yarambwiye ati: Ntabwo uduce two mu burasirazuba ntuzi cyane. Naho iwacu rero, muzaze tubahe ku mata. Kandi koko njya numva bavuga ko mugira inka nyinshi. Rwose turi aborozi pe. Nzaza munyihere. Nta kibazo, ni karibu. Ariko si uri umubikira? Ataransubiza, hari umusore winjiye, ambonye ahita ambwira ati: "Moyize, Moyize, biteze ko ntaguheruka?" Uwo musore yavugaga ndeba, mbese n'igihe yabwiraga, ndetse twe tuziranye, ariko naramwihoreye nigira nkaho atari ari kubwira. Yarongeye ati: "Bite man, kutavuga?" Akandeba, nanjye nkareba inyuma yanjye umwereka ko ashobora kuba yibeshye. Abonye ko namwirengagije, yarambwiye ati: "Nyihorera, wagira nkaho hari amafaranga wampaga." Nawe yahise yirebera muri telefone ngo yikize icyo kimwaro nari muteye. Nuko mubikira arambaza ati: None se muraziranye? Reka da, ndabona ntawe nzi. Ese ko ntanitwa Moyize, n'uwo Moyize nkawe ntawe nzi, umenya ahari yibeshye. Uwo mubikira yagize ngo ahari ubwo musore yibeshye, nuko arambaza ati: Harya wari umbajije ngo iki? "Ah, harya nkubajije ngo ikira? Aha ndabyibutse, ninkubajije niba uri umubikira." Yego, ndiwe. Ubwo imodoka nayo iritangiye gukata, isa n'igiye guhaguruka, nuko nkomeza mbwira uwo mubikira nti: "Uzi ko ari ubwa mbere mvuganye n'umubikira? Ndumva nishimye." Kubera iki? Yari nzi ko nta mubikira ushobora kuvugisha umusore cyangwa umugabo. Oya, turabavugisha. None se namwe ntimuri ibiremwa bya Nyagasani? Namwe muri abana b'Imana, muba mukwiriye kwereka urukundo, mukitabwaho nk'uko umubyeyi Bikira Mariya yatwitayeho, akatwoherereza umwana we w'ikinege ngo aze adupfire. Murabikwiye rero. Ni ukuri biranshimishije pe. None se aho i Masoro niho muba? Ubwo kandi abagenzi twe twegereye bari babanze amatwi, bagenda bumva ibyo twaganiraga, abandi batwitegereza basa n'ibibaza icyo mpfana n'uwo mubikira cyatumye twicarana ndetse tukagenda tuganira. Uwo mubikira rero yaranshubije ati: Oya, twe tuba muri Kicukiro, sinzi niba uhazi. Aho ntabwo mpazi, ariko ndahumva. Naho rero. Imodoka nayo yari yahagurutse irimo igenda. Uwo mubikira yatangiye kugenda ambwira hamwe namwe twacaga, anyereka ahahoze gereza, anyereka kwa Mushimire, anyereka mu Izindiro, tugeze no kwa Nayinzira ambwira ko ariho tuviramo. Nubwo nari mpazi, nishimiraga ukuntu agenda ambwira aho tugeze, kandi ubona ko abikorana urukundo nk'uwifuza kumenya aho hantu. Nanone ako kanya twe tumaranye kari katumye mwitegereza neza. Yari yambaye ikanzu y'ababikira, kandi amakanzu yabo ntabwo bayadoda bagamije kwerekana uko abo bakobwa bateye, ariko wabonaga rwose imubereye, ari mwiza, aseka neza, avugana urukundo. Muri make inamaze kubona ko ari umukobwa mwiza pe. Ku bwanjye nifuza ko twakomeza tukijyanira, byanashoboka urugendo rukaba rurerure, ariko igihe cyo gutandukana nawe cyari kigeze. Tugeze hanze yarambwiye ati: Ngaho hamagara wa muntu umubwire ko wageze kwa Nayinzira, nanjye ndagiye. Ntabwo utagize pe, iyo ntakugira menya nari kuyoba. Oya, n'abandi bari kukuyobora. Rwose wakoze cyane. Ariko se ngira icyo nkubaza? Nta kibazo, mbaza. Ese niba ntakugoye wambwira uko witwa? Oh, harya sinakwibwiye? Nitwa Marie Claire. Nishimiye cyane guhura namwe, Claire. Nanjye nitwa Kerema. Ni byiza. Ngaho ibihe byiza Kere. Ubwo ntawamenya tuzongera. Agiye kugenda nahise amubwira nti: "None se wankundira ukampa nimero yawe? Wakoze kubana natwe. Wifuza kujya ubona inkuru nk'izi kandi buri munsi, wibuke usiga ukoze subscribe, ukande like nk'ikimenyetso kitwereka ko wabanye natwe, unaduhe igitekerezo unyuze ahagenewe ibitekerezo. Naho utaha.